Ariko iki gipangu si icya kera wakomanga kume yakwibonera icyo kunywa. Bite kadogo? Ni byiza bose. Amakuru. Amakuru ni meza. Urava ukajya he? Mba mvuye hariya nyine kuko ni rya bishanga nashakaga. Rya bishanga harya hasi. Hamwe babumbira amategura. Hari ahantu hakundaga kuba abajura benshi cyane. Kera twarahanyuraga turajya mu mukumbi bakatwibira n'inka. Hanyuma se uragenzwa n'iki ko mbona ugeze inaha ngaha? Ubu ndashaka akazi k'ubuzamu. Akazi washobora kumbona inka kuragira imbwa kandi hano kabari ntabwo ushoboye akahe kazi? Ndakoma ibisambo ntibyakwegeranye njye nshaka akazi k'ubuzamu. Reka. Ubuzamu burabuzi? Ndabuzi. Hanyuma se warize se? Narize gakeya. Uzi indimi zingahe? Indimi ze? Nk'icyongereza. Mwese bose hano iyo abajura b'abazungu se.